Ah man, what's up? Bimeze bite se? So fresh. Ewa sha, iminsi myinshi wana. Iminsi myinshi kabisa. Ewa, nanjye mba nibereye ngaha nyine nk'ibisanzwe. Hamaze iminsi harashyushye. Ya, muri iki gihe cy'izuba niko biba bimeze. Hamaze iminsi hashyushye kabisa, ntabwo biba byoroshye. Ubu iyo ngusuye mba nzi ko Ewa, ugiye kuntora kabisa. Ewa, reka njyewe story zanjye ntabwo ziba zirangira bro, njyewe story zanjye ntabwo ziba zirangira kabisa. Ahubwo reka ngutere story bro. Ejo ebana, ahubwo ejo nari nakoreye mu ntara, ndataha ntaha naniwe bya hatari, numva ebana akantu ka stress, numva umutwe utameze neza. Noneho sinzi uburyo nazamutse, ngiye kuzamuka hariya mu Nyabugogo nyine, nzamuka hariya mu Gitega. Man, sinzi ibintu byamfashe, ninjira muri mpita ninjira muri ya mabusheri, urabona ya mabusheri ari iruhande rw'isoko. Ibaze ko ninjiyemo nsakuza cyane, mpetse n'igikapu, ndi gutonga wenda muzimye televiziyo, ndashaka kwiryamira. Ushaka kuryama mu nzu. What the shit?